rero ntitwabarenganya iyo mudututse rero n'ukuri akenshi turanishima ahubwo abantu banadutuka Francois kangubwire kujya gihino mubiri guhenda abantu mbega amagambo make asenya umuryango biri gutuma abantu basenya ubutunzi bwabo bamwe bagacagagura amadiplome yabo abandi bagafata imitungo yabo bakayigurisha ngo bari kwiha imana Francois abandi bantu umwanya wabo urebye umwanya abantu bata mu nsengero wadiniwe wadiniwe watwigije Yesu nabe waraduhemukiye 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 wadiniwe waraduhemukiye ariko mu madini mwigisha iki akubwire arije genyuwe nko ku idini iri kwigisha nkumva na mfite ubushobozi na hava nifunze urabona kuriya mu pasteur afite akazi kenshi ariho aravunika kugira ngo ajye genome nguki ariho aravunika kugira ngo ajye genome ajye genome abantu bava mu matabi bakava mu tubari bakava mu buraya bakirukira mu nsengero ngo baje he ngo baje ngo gushaka ijuru ngo baje mu gakiza kumbe bagiye genome inshuro ebyiri kukurahagirwa umutima ukaremererwa including n'abapasteri n'abapotre bamwe na bamwe hari n'amaministeri yatangiye kuvuka mu minsi imbere turize ko umuriro ugiye kuzaka wigeze kutubwira ngo ntiyabura ngo ibyo juru ngo abure n'ibyisi uriya we ni umupasteri w'umunyamubiri we niba narabyivugira nutekereza ibirori cyane cyane ubukwe tekereza amakita design tubafite ihema rinini cyangwa se big tent ishobora kwakira abantu bagera ku gihumbi tubakorera ndetse na decoration n'ibindi bigendanye n'ubukwe Makita Design ni ahantu heza hatuje ushobora gukorera ibirori byawe mu mutekano wose dukorera Kimironko munsi ya Beka utambitse aho bita kuri Vizio Makita Design niho naguhitiramo pe tubasuze inshuti mukunda ibiganiro amasomo amahishurirwa akomeye Imana duhaye aho muri hose haba mu Rwanda cyangwa se no mu mahanga ya amasomo yacu tuzi ko bamwe arabagora bamwe arabagora bumva ari ibintu bisa nk'ari bishyashya ndetse bagasharirwa rwose ariko hari n'abandi beza muri ko abanyeshuri beza iyo dutangiye amasomo yacu tuzi ko hari n'abafata bakandika batitaye ku marangamutima ariyo yose mugakurikirana mukagenzura tumaze kugira inshuti nyinshi cyane kuko ibyo tuvuga mumera nk'aba banyeshuri cyangwa se babizira beza biberoya barumvaga bamara kumva ngo bagacikinga bakareba bakongera gusuzuma ibyanditswe nimba koko bigishijwe biri guhura n'ukuri ku ijambo ry'Imana mu by'ukuri ntabwo ubundi ntabwo Imana ishaka yuko twizera buhumyi mu by'ukuri ntabwo Imana ishaka ko twizera buhumyi Imana ishaka yuko wamuganiye kwizera ubundi ngo kwizera kuzanwa no kumva ntabwo wakwizera ibintu tumvise neza buriya dufite n'abantu bajya badutuka bajya batucarenjinga bakajya ngo turabara ntabwo tubabara ntabwo tubabara tuzi urugendo urugendo rurerure abantu bakoze bari mu bintu mu by'ukuri bisa nk'aho bitari ukuri kuko wagiye twibutsa n'abantu amateka tubibutsa ko bibiliya nk'abanyarwanda dutangiye kuyisoma ejo ubundi yaje muri ejo bundi 57 nibwo yasobanuwe mu kinyarwanda mu gihe cy'umwaka 57 rero urebye kuyisoma byo kuyisoma abantu dutangiye kuyisoma mu myaka 10 imyaka 20 ikindi tuyisomera mu mwuka w'abakoloni rero ntitwabarenganya iyo mudututse rero n'ukuri akenshi turanishima ahubwo abantu banadutuka hari abajya badutuka iyo bahubutse ariko iyo bagomeje gukurikirana niho bahinduka inshuti zacu nta gitutsi wadutuka kuko tuzi ko muri victime rero reka nagira ngo nintroduise ariko ni uko tumeze ntacyo dufite twizere ko rero n'ubundi mwese muzadukunda mu minsi imbere ko mwese ko ntacyo dupfa kindi muri abanyamugisha rero pasta umeze utuze meze neza ndarabagirana ibyo mvuze umvise bidakaze irakaze ariko rero nta nubwo bikaze cyane nari mu burya hagiye tunyuramo abantu amateka ari nk'igihe dukunze kuvuga ngo dutsimbare cyane ngo ku myemerere yacu ku muntu kuba ngo tugume ngo uko twari tumeze ngo duhamagarwa urikumva se ngo inyigisho ngo ziri kuza ngo ninzaduka n'iki wenda se iyo tugiye mu mateka y'itorero byo byo ubona ko nko guhera mu kinyarwanda cya mbere sibyo kugeza mu cya gatatu itorero ryari rimeze neza n'ubwo ryari mu karengane bafite gospel yuzuye bwa butumwa intumwa zavugaga Paul bavugaga ariko guhera mu kinyarwanda cya kane
Imana y'iki gihe yese yitirira Kristo kugenda kugeza mu kinyejana urebye cya 12 gutyo kugeza mu kinyejana cya 12 hari abagore twa ba John Wycliffe bari muri église twakwita église clandestine bari barihishe bagira bate nyuma ya karakarengane n'iki ndavuga na ba wa mwijima hari abantu baje banze kwinjira mu mwijima wa rusange none rero buje ni baje gupromotinga ba Martin Luther baza gutangaza umucyo muri reforme ariko nyuma yaho haje kuza undi mwijima ukomeye icyo nivugiraga rero mu byukuri ndi kwanga yuko nabaza batsimbarara cyane ngo imyemerere yange ya mbere Franco idini ryageze mu Rwanda ryari ubwo se mbona idini rya mbere nyine 99 nawe na kabiri niho bon nibwo idini rya mbere ryageze yatangiye gukora na gatatu niho ryamenyekaga yego ryazamwe nabandi bashakaga iki se bashakaga kugira ngo abone igikoresho kibafasha mu bukoloni bwabo yes sibyo ubundi waje idini kugira ngo yige gute ribafashe gukoloniza kuko twabibwiye abantu ubundi abakoloni baje bafashe ibintu biri bizafasha bizabafasha kujya gute kuguma mu bwonko bw'abantu icyambe n'ubukoloni umuyobozi w'ababirigi sibyo w'ababirigi ura mwami Leopold wa kabiri yanditse urwandiko Franz Wilson agendekara kwica rwarugamije gukora iki rwarugamije kuvuga ngo mu bakorope mu mutwe basigara inanga muri makeye none rero tube exploiter uko dushaka none rero baravuga ngo ikindi mugere mushinge uzi ko inganda za mbere zashinzwe ari zinzoga mushinge inganda z'inzoga sibyo bangwe basinde ni mwenyine mushinga amasengero menshi amadini menshi none rero udasindiye hehe mu nzoga asindire mu idini ya barangije bakugezeza rero twasinze twayo badupangira rero uburyo tuzicana tuzagira gute ubundi rero biyibira amabuye y'agaciro barangije bamenyenga bitekereza uburyo tuzicana tukamarana abate kabisa udasindiye mu rusengero asindire mu kabari ngure cyo twabwiraga abantu rero bavandimwe ayo madini twazaniwe ngira ngo twarabwiye ngo tugeze kubivuga no gukunda kubivuga cyane ko imyemerere twazaniwe muri Afurika no mu Rwanda by'umwihariko yaje gupimwa n'ikintu cyitwa genocide yakorewe abatutsi kidakabije amadini ajya ku munzani bigaragara yuko ibintu mu by'ukuri burya twakiriye nta buzima bwari burimo ari nabyo tujye dushimira idini ryo mu Rwanda ryica 2014 bakavuga ngo ariko uba mugani iki kintu twakiriye kitigeze kirezista kuri genocide aba igihugu cyacu kizwi n'abakristo hafi ijana ku ijana abakristo bakicika bakarimburana iyi myemerere twazaniye kuko nta kibazo kirimo bayobozi babo badiri mu Rwanda dukunze kubashimira yuko mwakoze declaration mukavuga ngo yewe ibintu twakiriye byari ibintu byaho ngaho bitari bifite ubuzima kuko byabyaye umukristo ku izina barihana burya rero ibintu by'umwuka ni ibintu bikomeye cyane urabona nk'uko twabivuze n'iriya ntuze ya UNESCO bayashyize hejuru ibintu by'umwuka kubera ko ibintu byose bijya gukorwa bituruka mu mwuka na biriya rero abakoloni bakoze twigeze kubivugaho gato yenda tuzagira igihe tubirambure ibi byose bituruka mu masezerano yabaye urabona Yakobo na Esau ntacyo tubivugaho uyu munsi ariko biriya bakoze byari isezerano urabona amagambo Yakobo yaturiye kuri Esau murumuna bambe ntuze uriya se wa Yakobo Isaka yaturiye kuri Esau Yakobo amaze kumutwara umugisha rero biriya bintu bifite aho bihuriye ibyo tuzagira icyo tubivugaho ariko rero bariya bakoloni umurongo bagendeyemo ni umurongo uzwi muri Bibiliya icyo bari bagamije kirazwi nuko bameze nakundi yes ubundi se ubukoloni bawupanga bajya kwiga abanyafurika nk'abigabanya umutsima ntuzi ko uwari uyoboye ya nama y'iberere bra Bismarck yavuze ngo ibi tubikoze mu izina ry'Imana ikomeye Imana ye rero niyo turi kubabwira Franco umunsi twizire ku kiganiro kitari bube kirekire yego ikiganiro kiri constructive mbere ko mvuga cyubaka kandi gisa nk'igihumura abantu
turi nyuma kamera twarimo twibaza ngo ariko wa mugani tuse nk'abahumura abantu uri kujya mu ijuru no kujya gihenomo ikintu gihenze ni ikihe ikintu gikostinga ki gituma abantu bataryama badasinzira gituma batanga utwabo gituma twari imbaraga nyinshi bitwara ubwonko bitwara ubuzima bw'abantu in general ugasanga n'ubaje mu kintu mu byukuri ikintu kiri guhenda abantu nuko kujya mu ijuru cyangwa nuko kujya mu irimbukiro imwirimbukiro birahenze mwirimbukiro birahenze bihenze biti harimo imirimo myinshi mbo reka wena se tubivugeho frère kambanze somera Mateo 20 umurongo wa 28 gusa nange ndagushyigikiye kujya gihinomo nibyo bihenze kurusha kujya mu ijuru abantu batega amatwi uburyo tugiye kubivugaho ego aravuga ngo nkuko umwana w'umuntu ataje gukorerwa ahubwo yaje gukorera abandi no gutangira ubugingo bwe kuba incungu ya benshi reka tubwire abantu impamvu kujya mu ijuru ari byo byoroshye ari byo bidasaba energy kurusha kujya gihinomo bavandimwe ubundi kujya mu ijuru nanone ngarutse gatoya nibyo bihenze cyane sibyo nibyo bihenze mu rwego rwo hejuru ku buryo bya imana ari bigasanga nta muntu n'umwe ushobora kwishyura ikiguzi cyo kujya mu ijuru imana yemera kwishyurira ikiguzi y'ubwayo iraza yambara umubiri itanga icyo kiguzi cyari gikenewe aho ni ibirebana n'agaciro na value agaciro ko kujya mu ijuru niko gahenze kuko kasabye umuremyi kwishyurira ikiguzi cy'ubuzima bwe turebye ibyakozwe mbere kugira ngo uko kujya mu ijuru kuboneke ariko ubu tuvuga yego kujya gihinomo nibyo bihenze abantu kubera ko abantu banze ikiguzi cyatanzwe n'uwabidukoreye abantu bakaba bari guhitamo kwitangira ikiguzi cyabo ubwabo yego tuvugana kujya gihinomo nibyo bihenze kurusha kujya mu ijuru kuko abajya mu ijuru munsi bari kwakira icyabakorewe ariko abari kujya gihinomo bari kugerageza kwikorera nibyo abariho bajya mu ijuru baragendera mu byakozwe kubera kubyizera yes bari kugendera mu nzira yaharuwe hari muri byo waririmbye ngo mbese n'ikigu zikitwatanga kwinjira mu ruwo mu rwawera nta kiguzina gito twatanga Yesu yishyuri yigorogota urikumva bari ndibaza ukuba mwiza ni kiye kiguzi twatanga kwinjira muri umurwa wera nta kiguzi na kimwe twatanga nta na gito Yesu agize gute yaragitanze yarakishyuye uyu murongo twongere tusubiremo ngo nkuko umwana w'umuntu ataje gukorerwa ahubwo yaje gukorera abandi no gutangira ubugingo bwe kuba incungu ya benshi bavandimwe banyamadini bagenzi bacu cyane cyane bari mu murongo wa Gikristo aho natwe tubarizwa abantu batazi ukuri turi kuvuga abantu bakiri mu kirere cyangwa se mu cyuka cya ya doctrine twazaniwe n'abakoloni baje barekezwa na Satani buriya hari dukunze kubivuga nubwo baje hari abavuga nyine ngo ni abamisiyoneri ngo baje ngo ni gute mwe kumufata abantu b'abamisiyoneri turabashimira nabo hari ikintu bakoze kuko badufashije kuzana bibiliya twibutse abantu yuko ibintu byose Satani yakora hari ikiganza cy'Uwiteka kiri gukontrolinga ibintu byose kuko na Yuda yageze gutya ngo agambanire Yesu ngo arapfa atazi yuko mu rupfu rwo ari bwo tuzabonera agakiza n'iki rero abakoroni umutima wari bafite wari kutwica ariko Imana yabakoresheje bajya guti bazana bibiliya ariko umwuka bazanye icyuka batubitsemo bavandimwe dukunze twebwe kwifungura tukaba ngo ni murebeze leta nuko nyine genocide iraje ntitwabara kwikora yewe na nyuma dekarara suyo twebwe abakristo abatigeze bamenya ikintu cyabaye ibintu bibi byarabaye rero twisubireho nanjye ndikwishyiramo nimo mpamvu ndikwishyiramo ngo twa kuko sinabyivanamo
ariko reka duca kenge tusubize ubwenge ku gihe kuko Franco amadini arababaye Franco yo mubwira agahinda akajya kanyica agahinda akajya kanyica iyo ndebye uburyo abantu bari victime abana bari gukubitika mu madini abantu bari abasaza bari gusaza nabi basaze mu madini kubera iki ntago babwiwe Kristo wari we twigarukiye mu ruhando rwa Gikristo ntabwo babwiwe ese kujya mu ijuru bisaba iki aho ngaha nicyo kintu kiza nagira ngo abantu tubereke muri make kujya mu ijuru noneho tuze no kubabwira iriya nzira yo kujya Gehenomu uko umuntu aba ikoniruje rero kujya mu ijuru muri make abantu bate bavuga ngo ntumva bacuritse ibyanditswe kandi biri bivuga ngo ngo kujya mu ijuru ngo biraguye ngo ninzira ifunga ngo inzira ifunganye turakwereka gufungana cyose ku buryo gusa tukiri ku murongo twatangiriye yego Yesu yaje abwira abantu ngo mwabantu mwe abatuye isi umenye ikintu kimwe ntabwo umwana w'umuntu ntabwo yaje gukorerwa mumaze igihe Mose yarabatoje yuko mugomba gukora mu kubeza amategeko 613 ahiniye mu icumi Yesu yahiniye muri abiri ababwira yuko uweza amateka n'amategeko ateye ku Mose azabona umugisha azitwa ubwoko bwaturanijwe azabona ubugingo ariko Bibiliya yaje gusoza ivuga ngo amategeko yose yaje burya Imana yazanye kugira ngo akanwa kose kazibwe niko Abaroma 3:19 avuga amategeko yaje kugira ngo isi yose akanwa kose kazibwe n'abari mu isi bose batsindwe n'urubanza imbere y'Imana yego umwuka wari muri Petero muri Paulo niko yavuze ndetse no muri Ezekiyeli 20 umurongo wa 25 na 26 Bibiliya ivuga ngo Imana yarivugiye ubwayo ngo yabahaye amategeko atababonereye abaha n'amateka atababeshaho yemwe ngo bacisha n'imfura za umuriro ngo kugira ngo Imana yerekane yuko turi ingegera Imana yerekanye yazanye amategeko kugira ngo igaragaze yuko turi ingegera muri make ni iki kubera icyaha twavukanye muri Adamu twanduye 100% Imana yashatse kutuzanira ubuntu no kutuba agakiza reba ngo erega ntibakemera ntabwo bakwemera agakiza sibyo ese farabundi umuntu yibira aho ngaho akabundisha gukiza ntabwo yaba ati mushaka kunyiza iki ariko umuntu yaruhamye mu mazi ari mamira nyeri asigaje amasegonda 10 ngo apfe uramutse umuvanyemo yavuga ngo uje konye kuvuga ngo urangiza ngomba kubanza kumenya iki ngomba kubanza kunyereka icyo unyiza ni giki uzi ko Abaroma 5:20 avuga ngo amateko yaziye hanyuma kugira ngo ibyaha bigwire ya amateko aje kugwiza ibyaha kuko Paul yavuze ngo kirana ari muzima ntafite itegeko itegeko rije rivuga ngo ntukifuze mitamenya ko muri gihe uzuye mu kwifuza kwa kwifuza kwa muri ngewe mpera ko ndapfa bavandimwe impamvu turi kuvuga ibi ngibi natwe tumaze imyaka n'imyaka twapfukiye mu madini natwe ariko umukora turasiye tureba agahinda n'ubuzima bene wacu barimo tukumva turababaye niyo mpamvu tuba turi kubafasha Yesu we nyuma yaje avuga ngo erega noneho naje nzanye ingoma nshya Mose yabwiye ngo mukore nyamara mwaratsinzwe nyamara byarabananiye nashakaga umukiranutsi 100% biciye muri eforo yako ntibishoboka kuko ubwawe uranduye dore kukubwira ngo kora neza kandi wanduye ntabwo bishoboka nibyo Yesaya yavuze 3:5 ngo twese twadutse abanduye rero nibyo twagerageje gukiranuka nibwo bushwambagara bwize gute bwuzuye ibizinga rero n'Imana ishaka imirimo iri perfect ibintu biri perfect bitunganye nk'uko ibishaka 100% ntimwabishobora nje kubakorera umwana w'umuntu arabatangarije ni muruhuke ntabwo yaje ngo mukorere ahubwo yaje kubakorera sibyo yaje gusohoza amategeko 100% nk'uko mwabisabwaga ikindi yaje no gutanga ubugingo bwanyu gutanga ubugingo bwe mu bincugu yanyu umva ibintu bibiri yaje gukora yaje kuvuga ngo naje gusohoza amategeko 100% nk'uko mwabisabye yego kugira ngo nimwizera bibabarweho ikindi naje kwishyura umwenda mubarwaho imbere y'Imana w'icyaha kuko uko gukiranuka kuva mu mategeko kuzuye n'abasoroje ntago mwaguhabwa kandi hari urubanza rubategereje n'urwo rubanza rubategereje narwo naje gufata umwanya warwo kugira ngo nkore iki ngwishyure kandi koko nibyo Yesu yabikoze arazahinduka icyaha ku bwacu yitwa umunyabyaha 100% nta cyaha yakoze arangira bati yatiki yari kuzabajyana gihe n'umu mwavukanye nimuyimpe ngiye mbagireyo nshirwe witeka ryanyu mvumwe umuvumo wanyu
noneho ngikuzimu mu izina ryanyu niho muri byavuze ngo yasize ingoma ye nuko aramanuka yasize ingoma ne nuko aramanuka amfira ku musaraba ngo nanjye nje mu ijuru yese akabaza ngo njyewe tiki yanyu kuzagiye inomo naya kiyombagirayo eske ko nagiye gihe no mu izina ryanjye namwe muremeye kujya mu ijuru mu izina ryanjye Francois twavugaga ngo Yesu yarabyikoreye kujya mu ijuru umunsi biroroshye cyane kuko nukwakira tike y'ibyo twakore kujya ngo tujyeyo ariko abantu amakuru y'iyo tike amadini ntajya yavuga habwirwa ngo ni mwizizire nyumva kujya gihe no mu bihenze rero eh birumvikana nkuko wavuze ko ari amategeko ya kera yari byari byarananiranye nta ushobora kuyubahiriza ora yita ya kera ntago ziko mu munsi ariyo baryamyeho ye na ya kera kuko gihe cyaha ari cya kera ariko noneho barayakuruye ubu barayazana n'icyo ndashaka kugeraho niyo bariho bagenderamo ibintu byananiranye nibyo bariho bagenderamo ega sukoranira gusa byabavumye byarabavumye amategeko amategeko yavumye abantu urumva ni ikindi kibazo gikomeye rero niba umuntu yaravumwe akaba agendera mu bintu bidashobora no adashobora no gushobora tureke nibyo urumva aravunika aragoka ni akazi gakomeye tunarebye no muri iki gihe ukuntu biba bimeze abantu barahangayitse barababaye impamvu bahangayitse sasa rero urabona niba umuntu avuga ngo umushaka ubwami bw'Imana gukenuka kose ubwabyo ahise akoresha ya Bibiliya ya Satani tujya tuvuga ya Bibiliya iri mu bwonko bw'abantu hitabaho ntabwo bivuga ngo umushaka ubwami bw'Imana no gukenuka kose iravuga ngo umushaka ubwami bw'Imana no gukenuka kwayo gukenuka kwayo ni kwa kundi Kristo yageze gute yasohoje agicu wari urebye ni ukwakira uwo murimo w'icubahiro uhenze Kristo yageze gute yamaze gusohoza aho dukorera ariko cya kere cy'idini cya Satani tubamo no kumva Bibiliya ya Satani nyine iba mu bwonko itari Bible isanzwe kumwe Satani yafashe ijambo ry'Imana akarigoreka ntabashaka yuko banasoma ngo mushaka ubwami bw'Imana no gukenuka kwayo abashaka ko bumva ngo mushaka ubwami bw'Imana no gukenuka kose Francois ibyo nibyo bitabyumvisha abantu ko gushaka ubwami bw'Imana no gukenuka kose ni ugukiranuka nyine ukubeza amategeko y'Imana uko ari icumi warangiza ukihangira n'andi mategeko kuko ndibuka twebwe ari nko idini twabagamo twari twaremeye n'andi mategeko bajya batubwira ngo nko guseka waseka rwose igitwenge kidenduye bakakwatuza ngo atura igitwenge cy'ubupfapfa wanyura nka hano rwose bari kuririmba indirimbo abahungu abahungu aka kazi kibungu nk'umuhungu ari kuririmba ngo urugero ngo sinshaka kugira gute nta kimwe nshaka ndashaka kurirwa meze neza na sinshaka kwistress hari gihe wumva ko karimbo gasa nkako kugira ati ndashaka kurirwa meze neza nta stress hajya na melody wajya gusenga ukarondorwa ngo nubwo utaririmba mu mutima ariko wakumva ari keza turi kwa mugani kuki umunsi ntareka stress ukata uwo munsi ngo imana mbabarekere ngo narimbye indirimbo zose mu mutima ugasanga n'abafite amategeko Francois atabareka niyo mpamvu buriya abantu bashaka kuzaza gutanga ubuhamya bukomeye amaze iminsi batwumva hari abantu bari bareretse n'irangamuntu barazitaye ngo irangamuntu nazo ngo ni ibyangombwa bya batarigeze bazifata oya umvise ko n'abafashe amaperimi yabo barayajugunya hari abafashe urikumva abo ngabo ngo bavuye mu madini yangaya tubona yagerageza ngo gukiranuka ngo bajya kwihangira andi ukundi gukiranuka ngo bashaka indi sentete urikumva Francois abantu niba umuntu yanze gufata irangamuntu reba amahirwe atakaje niba umuntu ajugunye perimiye ngo ikozwe mu buryo buri elegitoronike niba umuntu adashaka mitiweli niba umuntu adashaka kunywa amata Francois agafata ikawa akazirimbura abantu barashaka gukiranuka ijuru kujya mu ijuru umva ni ibintu bakostinga kubera gusoma amagambo nabi ngo ushaka kujya ngo kunkurikira ngo areke byose ngo yikore umusore we ankurikire bakumve ibi byanditswe nabi ikindi bakumva ngo kujya mu ijuru ngo ni inzira ifunganye bakahita babyumvira muri cya kirere cyo gushaka kwiyegera gukena ko kwabo kandi Francois areka dufashije abantu ibyo ngibyo si byo birivuga nimba Paul avuga ngo ibyarinda muyange sibyo byamindukiye igihombo n'aba Filipi gatatu guhera umurongo wa gatatu gutyo kugera ku wa cyenda arabisobanura abavuga yuko ati ibi byarinda muyange byamindukiye igihombo
ni bya bintu yakoraga mu idini ni bya bindi yakoraga byo gushaka gukiranuka uko arabivuga nko mu ba Filipi 3:6 kubyo gukiranuka kuzemo n'amategeko nari inyangamugayo yego kubyishaka yewe nakizaga naho ndenganya itorero kubera ko amategeko yavugaga umuntu uzayica wese azicwe rero kurenganya itorero nuko hari haje abantu bavuga ubutumwa bw'ubuntu bwa Kristo busa nk'ubuhabanye n'amategeko ikindi François Paul yabirobanura yabishyira ku murongo wumva ari kuvuga uburyo ibintu birebana n'idini no gukiranuka n'uriya muhati ari kuvuga ati abati yewe nari uwa mbere ariko ibyo byose bya mbere y'igihombo kugira ngo mboneke ko ndi muri Kristo ngo ntafite gukiranuka kuzanywa n'amategeko ni ku murongo cyende uvuga mfite ukuzanywa no kwizera ariko gukiranuka kuba ku Mana byumvikana iki rero kujya mu ijuru bigusaba guhomba ariko ibyo uhomba rero bavandi si byo bindi mukora ngo reka ngo ngurisha gasambu kanje ngo nkashyire mu idini ngo reka ngo nsige umugore wanjye ngo reka ngo mve mu idini ngo reka njugunye ibyangombwa muri make bya bintu byose usanga abantu ba mu madini barakushutse ntibarya ntibameze umva abantu bata ingo zaratandukanye Satani yese acurika ibintu ubundi ibyo ngibyo ubwabyo ahubwo nibyo birivuga ngo mujye gute nibyo gukenuka kuzanwa n'amategeko abantu bihangira mu bishyira hasi mwakire ukuzanwa no kwizera François ni impamvu ari inzira ifunganye ahubwo bigoye abo bantu gushyira ibyo bintu hasi impamvu ifunganye nuko bigoye umutima nk'ubu ngo abantu bamaze iminsi batukumva bati imyaka tumaze tuzi ko turi mu nzira ifunganye kumbe turi mu nzira ngari ese buryo inzira ngari ni inzira y'amategeko ni inzira kwihagira gukiranuka kandi impamvu ifunganye ni ukwigora umutima wa muntu kandi impamvu igora umutima wa muntu ni uko ubwenge bwa muntu ni ubwenge bushingiye ku kibi n'icyiza cya kibi n'icyiza gishingiye kuri cya giti umuntu yariye muri Edeni cya giti kidisikirayibinga umutima wa Satani ni impamvu kigora umuntu kubura ngo kujya mu ijuru ni ukugerageza kureka icyiza ngo ugakorera ngo kureka ikibi ugakora icyiza najya ngo nerekane icyo kintu ibyo rero kubikora biragukostinga biraguhenda none se François nimba umuntu afite hari nk'umuntu ufite abana 9 twazi tuganije ubundi bari kumenya ukuri niba ufite abana 9 ukaba warataye irangamuntu ukaba warataye perime yawe ukaba udafigira ahubwo leta rero leta niyishime mu minsi y'imbere turabazana abantu batanga ubuhamya b'abantu bari barabananiye biciye mu biganiro turi gutanga bagiye kuza batanga ubuhamya ibazo udafite indangamuntu koko wakora iki nyine kujya gihinomu birahenze byabasabye kureka utwabo twose kuko batigeze bamenya yuko inzira Yesu yayiharuriye Yesu yabwiye intumwa ze ngo mwebwe inzira murayizi iyo nzira nta wundi ni njye nzira y'ukuri ni iki n'ubugingo hari umugani Yesu yigishije twaranabe wosobanuye uwo mugani hariya hari wa mugore wari umugongo abimaranye imyaka 14 bareba ukuntu mbere yababaraga ukuntu bamucucuye utuntu twe twose bivuge neza ngo ababazwa n'abavuzi aho kugira ngo akizwe n'abavuzi ababazwa n'abavuzi bakamuvana utuntu twe twose bakatumaraho kandi bose baza bigendera akakomeza akababazwa ariko noneho umunsi umwe ahuye na Yesu yahise birangira guhura na Yesu rero hari abantu bazi ngo bahuye na Yesu kandi benshi bahuye na Yesu wundi Yesu wundi uhuye nawe ahita kuremera ukundi gukiranuka kwa kundi guheshwa n'amategeko kumwe abwe ngo nibirwaneho ariko ufite kumubwira hari umugabo nzi wa Kicukiro sibyo yavuye mu idini rimwe ry'umwuka no mu Rwanda arangije akora groupe ikomeye washaka gukiranuka bahita bareka leta kuko ngo ibintu ngo byo kwiyandikisha muri RGB ukajya gutebira ngo ni stati ngo ni ikimenyetso cy'inyamaswa yego ni cy'inyamaswa sibyo baremera babaho nk'inyeshyamba nyine kunywa babo mu byumba byahunga ngo nta nzuza bashaka hashize iminsi nyine bajya gushyingirwa bakabikora mu magroupe bakaba ariko bashyingira nyine ngo kugira ngo bakiranuke kandi abantu batipe bitwaga ngo nabature harimo n'abita abanyabuntu bamwe bajya batwitirira tura tuvuga yuko twiyama abo bantu by'ukuri bara no bihagiye gukenuka mu bundi Satani yaba baremeye uri kumva wibaze ngo bashatse ngo ibyangombwa ngo gukimenyesha cy'imaswa kibariho kumva ko gakeza bakiri none n'ikindi kibazo none ikintu cyambabaje jo François haraho byageze nyuma yo kureka ibyangombwa bya leta uwo mugabo ngo kugira ngo mwakiranuke
urikumva asiga n'umuryango we aragenda eh yagiye muri Amerika asiga umuryango we urikumva ukuje ngo ajye ba mu cyumba wenyine agenze gukiranuka ko n'umugore n'umwana bajya gute baramucumuza arabata uwo muntu kugeje hinomo kuko ntahandi ari kujya kuko ntazi gukiranuka ku Imana ntazi ubutumwa bwiza ntibyamuhenze Francois kangubwire kugeje hinomo biri guhenda abantu mbega mugamo macye asenya umuryango we biri gutuma abantu basenya ubutunzi bwabo bamwe bagacagagura ama diplome yabo abandi bagafata imitungo yabo bakayigurisha ngo bari kwiha Imana Francois abandi bantu umwanya wabo urebye umwanya abantu batamunsengero bari kwihangira gukiranuka biti yagahinda kugeje hinomo uretse gukostinga abantu ubutunzi bwabo byatwe n'ubwonko n'amaraso n'ubuzima bwabo yewe hari nabi babitegwe gupfa tuzabereka abantu nyine bari gutanga ubuhamya bamwe bavuze ngo iyo police yabakubitaga nyine cyaje banze byangombwa bazina kujya gute twarishimaga cyane tuzi ngo turi kuzira ubutumwa bwiza atahubwo yaba gukubitaga wete kuvuga ngo yo ngo nabaye intwari y'igiki ngo intwari yo kwizera ngo niyo yapfa ngo ntacyo urumva satani se kandi ubu ngubu bafite isoni ako Francois bagiye kuzaza batanga ubuhamya yewe no kwisezerana TV tuzabazana yes no kwa ni ma televiziyo tuzabazana barashaka kuza gutanga ubuhamya kugira ngo uje gute babohore bene wabo kujya gihe no muri Francois rero birahenze cyane ariko rimwe afarisa bigeze kubaza Yesu ati dukuri iki iyihe mirimo twakora somera aba Yohana 8 Yohana 3:28 ubona se nitunatinde cyane umwe umuri muri mu Yesu yababwiye bamubajije imirimo ariko basubiza umurimo ukuyemo ibyo byose ute ngo dukore imirimo y'Imana arabasubiza ati umurimo w'Imana nguyu nuko mwizera uwo yatumye bamubaza bavuze ngo dukore iki dukore imirimo baramubaza bati tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana ariko mukwasubize tabakosora avuga ntago ari imirimo ahubwo umurimo n'umwe n'ukwizera uwo yatumye kubera icyo umurimo umwe ari ukwizera uwo yatumye nuko uwo yatumye yaraje asohoza imirimo yose yasabwaga niyo mpamvu yavuze ngo sinaje kuramo amategeko naje kuyasohoza amategeko Yesu yaje kuyasohoza 100% arangije avuga ngo rero ibi ngibi ngiye kubibaha ubyizera njye naje mfite kamere w'Imana mwe nimwari gushobora gusohoza amategeko kubera kamere cyangwa mufite njye naje mfite kamere y'ubumana kuko Yesu umwuka ari Imana 100% rero yayasohoje uko Imana bishakaga arangije aravuga ngo ibi ngibi ngiye kubaha mu byitirirwe bibabarweho nk'aho ari mwega mwabikoze Imana ibishimire ibambike gukenuka kwayo ibambike kwera kwayo mwitwa bera batigeze bakora icyaha nanje mbarweho ubunyacyaha bwanyu byishyure nyikuzi mu izina ryanyu ibintu bya Yesu biraryoshye wadiniwe watwigije Yesu nabe waraduhemukiye wadiniwe waraduhemukiye ariko abana bijuru turaje ko umucyo uraturasiye ubwiza bwaraturasiye Francois kangure abari 8:3 turavuga ngo iyo hereye umurongo wa mbere ngo nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryatubatiwe ubata bw'itegeko ry'icyana urupfu umurongo wa gatatu nashaka cyane kuko ibyo amategeko yananiwe gukora kubwa intege nke za kamere yacu Imana yabishohoje murumva impamvu kujya mu ijuru byoroshye ibyo twaraniwe gukora ibyo amategeko yadusabaga gukora tutashoboraga kubwa kamere yacu Imana yaje kubyisohoreje Imana yabisohoje ubwo yatumaga umwana wayo aza ngo afite ishusho ya kamere y'ibyaha kumva aza afite ishusho ya kamere y'ibyaha kwa kwemera kwitwumya bya 100% ngo kuba igitambo cy'ibyaha kumva nuko ngo Imana icira ibyaha bya kamere huiteka my god ako aya magambo mujye muyumva ariko mu madini mwigisha iki akubwira ari je nyuwe nko ku idini iri kwigisha kumva naite mfite ubushobozi nahava nifunze kuri kwigisha isuge mwumva nahava nifunze kabisa bareka bazi bishobozi azifunga ni ibintu bite ishobozi mu gikuri umva sasa rero amaze Imana imaze gucira ibyaha bya kamere witeka muri Kristo ako uzi kugira ngo Imana yabishoje ubwo atumaga umwana wayo aza afite ishusho ya kamere y'ibyaha aza afite
ishokamiri ibyaha in your behalf umwanya wawe kugira ngo imana ici ibyaha bya kamere witeka ni wa murimo wo mu ba muri Mateyo 28:28 ari gusohoza ntabwo naje kubakorera naje kuba incungu yanyu no kubakorera ibisabwa kugira ngo mubyitirirwe umurongo wakane ngo kugira ngo ukenuka ko mateye kuri noneho gusohozwe muri mwe yego kwa gukenuka mwasabwaga gusohozwe muri mwebwe abadakurikiza ibya kamera y'umubiri ahubwo bakurikiza iby'umwuka abatarebera ibintu by'Imana mu mubiri ahubwo murebesha amaso umwuka ukamenya uburyo Kristo yabazweho gukiranuka yabazweho icya cyawe nawe akaba ngo gukenuka kwanjye ni kukubarweho haje numva je mbuze ikintu nahaye rero ibintu birakomeye cyane abantu bakuye kubitekerezaho nibuka hari jambo yigeze kumbwira je ikiganiro umvise cyo mu Islamu no mu Kristo mu Islamu wabajije bari bari kuri TV bari ndabyuka ari ngo yaramubajije ngo yamubajije tari kubundi ari ushuba ko Yesu yafiye ibyaha byanyu mu Islamu mumubaza kuri TV 1 kwa Kenisa yego ati Yesu turamwemeye ko yafiye ibyaha byacu atubuse ntabyamukora yego nyine ngo turabikora atubuse noneho ibyo byari byakugera gihinomo ngo huyanga urabona nyine ngo maraso yengwa ahora twe umwese mumubaza ngo Yesu yapfiriye iki ngo ni ibyaha nyine ngo pfiriye ibyaha byacu none se ntabyaha inose ibyaha uko nibyakurimbura ngo nyine ngo urabona ngo duca bugufi ngo tukiyeza mu Isama ati takanyara Yesu wawe agenda karanyishye nyine urumva ko aho narindi navuze uwaguruka ni gute naguruka nkagenda nkaruhukira kuri TV 1 ura mu pase kamufata kamusohora kamuvana munuzi urumva uriya mpase ariko tukisha Yesu oya ni nabyo twariho tuvuga urabona kuriya mu pasteur afite akazi kenshi ariho aravunika kugira ngo ajye genome nguki ariho aravunika kugira ngo ajye genome ajye genome avuga Yesu François turi gusoza ari gitabo nyine cyagitabo kitwijuru ni ryawe ngiki hano hari kimwe kiza Bunyani yavuze Bunyani John Bunyani ni umugabo w'umwongereza ari mu bantu bazanye reforme mu kinyejana cya 17 ko yavuze muri 1322 gutyo urikumva hari ijambo yavuze ari gusobanura ubutumwa bwiza reka mbasomere akantu kamwe yasomye muri iki gitabo yavuze ari gusobanurira abantu yavuze ngo kwizera k'umuntu gutuma atsindishizwa koko kumwemeza ko ari ukurimbuka kukwisha amategeko y'Imana mbere na mbere kwizera kukugera mu ijuru kubwira ngo hagarara wisha amategeko kwa kamere yawe nta kindi wakora yego ntabwo kukubwira ngo gerageza ngo wiyeze agato na kanini kandi uri kurimbuka urubanza rwarangiye ikindi riri ngo bigatuma uhungira kuri Kristo ngo akwambike gukiranuka kwe iyo umaze kumenya ko ntacyo wakora ngo kikujyane mu ijuru bituma uhungira kuri Kristo ngo akore iki ngo akwambike gukiranuka kwe kandi uko gukiranuka kwa Kristo umurimo wako si ukwezi ibyo wakoze ubwiru umurimo wa Kristo umurimo wo gukenuka kwa Kristo ntabwo ari ukwezi ibyo wakoze hari igihe bamara kugira ngo nyine ngo urabona ngo nubwo ngo turi babi nyine ngo turiyeza ngo mana ngo usenga ibyo nakoze byose ngo nabikoze nk'umwana w'umuntu ngo byeze ntabwo byera umurimo wo gukenuka kwa Imana ngo si ukwezi ibyo wakoze ngo Imana ibyemere gutsinishirize ngo ahubwo ni ugutura Imana ibyo Kristo yakoze kuko yumviye amategeko y'Imana ntayice mu narimo ndubana naguruka nugutura Imana ibyo Kristo yageze gute yakoze kuko yubeje amategeko y'Imana ntayice mu narimwe ikemera ibyo yakoze nibyo yabajwe mu kimbo cy'ibyo tutakoze no kutumvira kwacu wize azahinguka imbere y'Imana sibyo yambaye umwenda wera wo gukiranuka kwa Kristo utari w'ikizinga na kimwe uwo ngo Imana izamwemera koko imutsindishirize ye gucirwa witeka na gato kangasoma ukono ka nyuma wize Kristo atyo azahinguka imbere y'Imana yambaye umwenda wera wo gukiranuka kwa Kristo utari w'ikizinga na kimwe uwo ngo Imana izamwemera koko imutsindishirize ye gucirwa witeka na gato na gatabo kumugenze nakubara gacurika nako tuzagasobanura buri atashaka kuzagasobanura kuko umva Kristo agomba kuzaza itorero ryera ryaka mu Rwanda turabagirana cyuka kidiri cyavuye François rero kwizera Imana byukuri Imana iba ngo gerageza ngo nubona ngo wabyishe gukenuka ngo ubwire Imana ngo byeze byeze ni ugutura Imana ibyo Kristo yakoze yakoze uwizeye atyo
abarwaho gukirwa ku Imana ubu ngubu ku munsi w'amateka azahinguka imbere y'Imana yambaye ibyo atakoze ahubwo yambaye ibyo yakorewe Christophe nzajya imbere y'Imana nyibwire mbaza ngo Christophe uri umukiranutsi nti yes father yego papa ndi umukiranutsi gutes dore narakiranutse je nakwijana nko kwabishakaga ariko si kubwa imbaraga zanjye ni uwo binkoreye none kuri umunyabya none ibyaha ibyaha byanjye nabyo agize gute yafashe umwanya wagiye gute arabyishura umva reka ryo bitatu be justified gutsindishirizwa Francois yego kujya mu ijuru biroroshye cyane nubwo byatwaye ikiguzi cyo bidukoreye yego ariko kujya gihinomo birarushya abantu bava mu matabi bakava mu tubari bakava mu buraya bakirukira mu nsengero ngo baje he ngo gushaka ijuru ngo baje mu gakiza kumbe bagiye gihe no mu nshuro ebyiri kukurahagirwa umutima ukaremererwa bakakubwira ngo cyanuka ngo kugatuna ku kanene ngo yeze ngo itunganyire gute bya bintu kabisa Francois ugasanga umuntu yima usanga abantu barakare abantu nyine barumagaya abantu ntibajya birabaje ugasanga umuntu hajya seka ingo Yesu ngo yatugiriye neza ngo yaturuhiye imitwaro kandi umuntu arushye ntajya seka ntajya gira gute kandi koko yaseka te seko gihe n'umutegereje niyo mvuye baje abantu ngo Imana paisira gahagarara ngo Imana ivuze ngo umuntu umva ajya mu ijuru natari kiganza hejuru bahita bagira batya nugerageje bitafite manura bibiri yavuga ngo retuba ngo nta cyado fite sibyo manura niba ushaje n'umuntu atafite wizamura unyice ruhande manura kahita fa gutyo paisira ati murakoze cyane kuko nanjye nubwo mpagaza ahangaha ndababwira nibwira ndi mucunga izamu nibyo birivuga rero ngo ni impumyi iyo boye izindi impumyi genaritse gitabo kivuga ngo ijuru ni iryanjye abantu babanje kugipinga bangore ngo nimwe by'abanyabuntu ngo bikindi kindi iki ariko iki gitabo kiri guhindura abantu including n'aba pastori n'aba apotre bamwe na bamwe hari n'ama ministere yatangiye kuvuka mu misimbe turize ko umuri ugiye kuzaka Francois rero twazamuye intuza ikiganiro kiri constructive ngo twabivuze kiri educative sibyo kedika kandi gikangura bavandimwe tuvuzemo bike ariko ikababwire kahini ajya kurimbuka yaravunitse kuko yatanze ibintu bivuye mu mubiri we bivuye muri efforo ye bivuye mu gitaka Abeli yitangira intama ashonyera Kristo Esau yaravunitse ajya guhiga mu ishyamba avuye asanga umugisha Yakobo yawifatiye yumviye nyina amukorera byose nyina amukorera byose nyina Rebeka nishuye yande ya Kristo uri kumva bavandimwe iyo murebye umva abantu bajya mu ijuru ni bande ni abantu Kristo yakoreye byose barabyakira ni ukwakira icyo Kristo yadukoreye tukabarwa gukiranuka kwe tukabarwa kwera dukurwaho urubanza tukakira ubugingo buhoraho unfortunately kubw'ibyago ntabwo amadini igice turi kubabwira ariko twaraje natwe twambara urugamba twarahiye nta zina na rimwe ryaduhagarara imbere ukungana kose nimba utari kugera abantu mu ijuru message dufite ubutumwa dufite amateka nk'abanyarwanda turabuzi nayisi twagira amateka twagirwa amahirwe kugira tuyiga ntacyo mwabeshya rero nyambwira abantu banyedini banyobozi bakomeye hajye muvuga ngo tubavugaho nabi nimba mushaka kutuvuguruza muzajye mutegura meza table dukore discussion tuvana abantu mu mwijima nimutabyemera tuzavuga kuri kandi ntacyo muzadutwara kuko muri twebwe aruturi mu bizi iyo baba bivuga yaba babemera impoze byo biganiro baba barabikoze Francois kandi kindi ni ukwitwemera guca bugufiya tubikora agahinda katwica iyo tubonye umuntu runaka arapfuye ngo ngo aratashye ngo uri Imana yamubwiye ikibazo rero ni uko niyo Mana iba yamubwiye turayizi iyo Mana iki gihe igiye kwambarira ku icumu ngo Imana ngo yamuteguye yari yamuteguye nyine nose ntifite ijuru rya kabiri ntitwari babwiye irabateguye nyine ikabajyana ariko se bariya abantu muzi ko hari ababa babizi uwigeze kutubwira ngo ntiyabura ngo ibyijuru ngo abure n'ibyisi ambo uriya we ni umupasiteri w'umunyamubiri we niba narabyivugira avuga ati gena vuze ibyijuru hari ababizi rero ariko hari n'abandi rero ya Mana yifata ikaba ati ni Imana yawe ndaguhamagaye kandi ndaragucyuye ntabwo twagiye duhura se bagiye gutaha tukavuga ngo niyo bakahita bakamuka bagasanga satani yagiye kubiba ye kubakwata kandi yaje nka Yesu umugishura rero kujya gihe inomo bavandimwe byarabahenze birahenze biri kubahenda kandi satani impamvu bahenze
byambaye umwambaro w'ijuru no gukiranuka cyane akabafata agafata ibira akayicurikanga kujya mu ijuru byabatwa amafaranga byabatwa ubuzima byaba byabambuye ingo zanyu byarabahenze kugeza no mu maraso no misokoro nyamara kujya mu ijuru nubwo ntacyo wakora ngo ubishobore ubugingo bw'umuntu ntago uva mu byinshi bw'ibyo atunze byasabye ikiguzi Yesu urabyikoreye mbese natanyemo ngo mbese n'ikiguzi twatanga kwinjira mu ruwo mu rwawera nta kiguzi na kimwe twatanga Yesu yishyuri yigorogota ibyo Yesu yishyuye birahagije rero bavandimwe ndabizi iyo tubivuga bamwe babana b'idini nimwe nibwo bwa mbere mu mucyumva bino bamwe muracanganyukirwa bandi mukavangirwa bandi mugatukana bandi ngo ni iki niki ariko hari abandi benshi cyane bari kuzuka erega nibwo bo byutse bavuze Kristo agomba kumenya ubu byutse niko Kristo ahishuka kandi agomba guhishuka mu Rwanda no ku isi yose rero ufite ikibazo ajya tubaza nimero zacu wajye bazishyira hasi rero nubwo mugira ngo twikomye ngo abantu nabamwe nabamwe n'ukuri byose tubikora mu rukundo ibintu byose tuvuga tubikora mu rukundo tutashaka gukiza imbaga y'abantu bari kurimbuka rero murakoze cyane basa nitwasoza twabwije ijambo rimwe yuko tubakunda mugubwe neza mu izina rya Yesu Kristo amen.